Ibiro byinshi, kubyibuha biterwa n'uko umubiri uba ufite imbaraga nyinshi kandi ntuzikoreshe. Niba ufata ibintu bifite karori nyinshi cyangwa se ukanywa ibintu bifite karori nyinshi, umubiri uzagenda ubikoremo nk'ibinure mu gihe utabikoresheje. Rero kugira ngo ugabanure ibyo biro, ugabanure ibinure mu mubiri, ni uko umenya ibintu ugomba gushyira mu nda yawe, ukagabanya karori ufata. Niba ufata isukari, isukari yo mu nzoga, isukari yo muri fanta, isukari yo mu bindi byose, ukunda gukanda amazi, umubiri ntago uzakubabarira, uzafata bya binure, izo mbaraga nyinshi wawuhaye rwose umubiri, ugende ubibike hehe? Ku nda.